Twakomeje rata. Yego. Wowe ikipe yawe uyibonye gute? Pierre Mario umubonye gute Abareba munyezamu? Begereyo batanyura. Batanga umwanya Amazi y'ingona kuri Nyabarongo. Reka twumve. Yego. Vugisha ukuri. Vugisha ukuri. Mu Gifaransa bavuga ngo 4, 5, huit, neuf ayemuso. Kuri kuki? Bisobanuye ngo ihene yanyereye mu giheri ikubita itako mu makomere, avuga ngo aho byahengamiye nahabona. Kubera iki? Sekiganda nta kintu kirimo. Sekiganda uramukarabye? Nta kintu kirimo. Ko abantu mwari mumwizeye? Reka dukomezanye rata. Reka nkubwire. Wenda Sekiganda ntitwanamurenganya. Oya, ni umuhanga, amaze iminsi afite ibibazo. Oya, yagize ibibazo, turabizi. Anihangane n'Imana imwongera imbaraga. Abantu ubu ngubu mu irushanwa twateguye dutashye nta na draw. Nta na draw. Nta na draw. 0 ku 9. Zéro virgule wamaze yaguhamagara. Hanyuma rero muvandimwe, Yego, ra. ikipe yawe igiye kujya muri CECAFA, ariko irangije inkera y'abahizi. Mu by'ukuri itashye amaramasa, nta muntu utabibonye, ariko nk'umukunzi wa APR ndabizi Reka ko tuvuge ko, reka tuvuge. Si turi abanyamupira? Cyane. Bro, niba bakajya batubona ngo turi abafana, ngo twisiga amarangi, ariko turi n'abasiporutifu. Murabibyitegereza. Sasa rero, njyewe ndi umufana. Watara ni umukinnyi, coach. Nawe ni umukoci. Ni umukoca. Yego. Reka mfane Watara kine na coach atoze. Nta nubwo bamuteguriye kano gaturunwa kugira ngo agatware. Baragateguye kugira ngo arebe abakinnyi afite. Ahubwo ndibaza yababonye. Ako kabazo bajijera. Ye, ndibaza abakinnyi afite yaba yababonye? Yamaze kubabona? Mu mikino itatu Niba ubusa. yababonye rero, Yabonye umuzamu afite. Niba yababonye rero, nabatwereke kuri piramide. Nta wundi mutoza bigeze bazanira agashampiyona kameze gutya. Niwe wenyine bakoreye ibi bintu. Niwe wenyine bakoreye ibi bintu. Noneho rero niba bamukoreye ibi bintu, Uretse gato mwakira mu musaza. Bagiye kwiyahura. Yego rata, komeza, komeza. Barabirambiwe, hora birambiwe. Hari akanyenyeri ukanda kutari umureyo, urambiwe. Twumve muvandimwe. Yego rata, nibyo nari ndimo mvuga. Yego rata. Cyabaye mwirambira. Nibyo nari ndimo mvuga. Ahubwo icyo turi kwibaza, mwababariye. Uretse gato gacuma twakira umuvandimwe none turakira. Umuntu urambiwe ntazagaruke. Ntazagaruka. Ntazagaruke. Umuntu urambiwe, umuntu ubabaye ntazagaruke. Hari umuntu bajya gukura mu rugo? Yego. Twebwe, reka nkubwire, dufite APR ku mutima. Cyane. Sibyo? Nawe yatsinzwe inshuro zinga tuzaba tuzi abarayo se ko bazi. Ese ko Ko bamaze gutsindwa inshuro 902. Urumva ko baraba bataha uwabareyo, ko bafite amadeni, aribo bafite imanza nyinshi muri RIB, ko bataretse kuza kuri sitade. N'ibintu by'imanza se birimo? Abareyo, reka wumve: Ruvumbu yarabareze, Muhire Keve yarabareze, Robertinho yararega, n'abandi n'abandi. Ubu se ko batarambiwe kuza? Icyo twashaka kuvuga ni Reka nze mwakira. Njyewe ntabwo ndi hano ngo njye gukiritika umutoza. Bro, nakora akazi ke. Icyo bategurira aka karushanwa ni ukugira ngo arebe abakinnyi afite. Niba yababonye azabatwereka kuri piramide no muri shampiyona. Urakoze cyane. Hanyuma rero, kila mtu na mzigo wake. Umutoza mwifurije akazi keza. Umuntu warambiwe atembee na Yesu, kwenda kwa mama yako. Asante. Reka twakire Gacuma kuri bino. Ndabirambiwe, bimeze bite? Ibintu ndabirambiwe, uve muza we, nta muntu ujya uvugira ibi bintu ndabirambiwe, ibi bintu ndabirambiwe. Bimeze bite? Byagenze bite? Bumeze neza. Dutwaye ububwa. Uriya mwarimu iyo ajyanye ingwa mu ikabutura, Biba byakomeye. Biba byakomeye. Ubwo noneho tubaye za nyakabwana, twateguye irushanwa. Mama burenyina. We ntabwo uri umufana. Mama burenyina. None se ngo mubaye za Mama burenyina. Ngo mubaye za nyakabwana kandi? Mama burenyina, njya ni nyakabwana. Umva wibwira umutoza, umutoza mani mbabwira arata mavandimwe, twebwe dorana mu ntara, dorana i Nyamirambo. Simubonye none inama? Cyane, tuba turi kumwe cyane, mba nkubona. Noneho naje niturije, ariko ndabirambiwe pe. Bwa mbere dukwitwe na Kigali. Mwihangane. Dukwite Dinamozi ku cyumweru, dore na Kigali, dore na Polisi iradukubita. None Azamu yari yoroshye. Nayo ibakubita. Kubita hano ku Mahoro muri Champions League, tuyisezerere mama bure nyina ndakarya umureti. Ibi bintu ndabirambiwe. Ibi bintu Wowe urumva ko hakorwa iki? Mama bure nyina, mba nkubwize ukuri. Icyo nkubwije ukuri, mwa tangazamakuru za YouTube zose, ma TikTok, ni gacumi babwira. Ni gacumu. Ni kubabwiza ukuri. Twebwe turababaye nk'abakozi b'Imana. Murababaye. Turabashumba b'itorero. Ubu ngubu twari twajya gusenga irya mbere, irya kabiri 0, irya gatatu 0, irya kane 0. Ducyuye angahe? 0. Ducyuye ingwa. Mu ikabutura. Mama bure nyina, ducyuye ingwa na fanda acyuye ingwa. Ibyo bintu ndabirambiwe. Bayita agacuma gikona, umushumba w'itorero yongeye gusengera umukozi w'Imana. Kazubwire nubwo dufite umutoza mubi, njyewe nzagutsindisha abakinnyi hakiya mubi, nzagutsindisha. Kazungu, Kazungu, mutara, mutara, mutara. Allahu akbar. Auzu billahi minash shaitani rajim. Ibyo nkubwira ndabizi. Umva, amabyimbwa ntabura mu bwoya, amabyimbwa ntabura mu bwoya. Byose mwibwira igikubita imbwa niri ku mashyi nakagwagakotera. Wowe se ko mwayishoye mu bwoya, ko mwayishoye mu bwoya? Amabyimbwa ntabura mu bwoya, nta n'icyakwaha bazashaka. Televiziyo abafana b'abana. Uraganiriza n'umuntu w'induku. Ikipe y'abagore ya siporo yagutsinda 5. N'iy'abagore nyine. Yagutsinda 5. N'iy'abagabo ni itsinda turabura buri gihe. N'iy'abagabo ni itsinda, n'iy'abagabo ni itsinda. Wafana pe. Hanyuma rero Match ubonye gute mbere na mbere? Match ukuntu nyibonye, ikipe hagati mu kibuga yandushije. Ikipe hagati? Ikipe yandushije. Yakurushije. Yandushije, ariko mbabazwa n'umufana. Rutababaza ababyumva. Umunyamakuru. Yego. Mbabazwa n'umufana Yego. utsindwa muri pre-season. Akababara. Hano wahaririye bingana? Akavuga ngo yanze ikipe, akavuga ngo yanze ikipe. Ngewe aho ngaho simpamanya nawe. Yego, nk'umuntu w'umusesenguzi, yego. Ureba Premier League, ureba La Liga, ureba Ligue Zose ndazireba. Ureba Serie A. Yego. Iyo amakipe agiye kwinjira mu marushanwa akora icyo bita pre-season. Yego. Pre-season nta gikombe cyateguwe na FIFA cyangwa na UEFA cyangwa n'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru Rizwi. ryo muri icyo gihugu kizwi.